Dutangiye tubifuriza amahoro y'Imana inshuti zacu mukomeje kudukurikira kuri channel yacu ishuri rya mudasobwa, tukaba tubahaye ikaze mu isomo rya kabiri ku masomo ajyanye na programme cyangwa se na software yitwa Photoshop. Tukaba rero tugiye gutangira turebera hamwe uburyo umuntu afungura ifoto muri Photoshop n'ukuntu ayisavinga muri computer ye kugira ngo ejo akomeze ayikoreho mu gihe atayirangije. Mbere y'uko rero turebera hamwe iri somo, nabibutsaga ko mu rwego rwo gushyigikira ayo masomo yacu mwakanda subscribe ndetse mukalikinga iyi video ndetse mukayisangiza n'abandi bavandimwe mwumva yagirira akamaro ndetse mukandika na komenti y'ibibazo mwaba mufite kuri iyi porogaramu kugira ngo tubisubize, kuko komenti zose turazireba kandi tukazisubiza. Bityo rero tudatinze, reka dutangire dufungura porogaramu yacu ya Photoshop. Uyikandaho gutya, mu gihe itarafunguka nagira ngo mubwire ko Photoshop kugira ngo umuntu ayimenye neza nuko ayitoza kenshi, akayitoza agakora amafoto atandukanye. Uko umuntu agenda akora amafoto atandukanye niko agenda agira ubunararibonye mu gukora ayo mafoto. Bityo rero umuntu ufite gahunda yo gushaka kumenya neza iyi programu ya Photoshop, inama namugira nuko yajya agerageza gukora amafoto atandukanye, kabone nubwo yaba ari umutangizi, gake gake bigenda biza, nta muntu umenya byose ku munsi wa mbere. Bityo rero icyizere kirahari ko umuntu yayimenya neza, kuko abayimenye nta kintu bakurusha. Bityo rero nawe wayimenya, icyo bisaba gusa ni ugushyiraho umugambi ndetse no gushyiraho umuhate, ibintu byose birashoboka. Rero ubushize twabonye ukuntu umuntu iyo ashaka gukanda gufungura ifoto muri Photoshop cyangwa se ashaka gufungura proje muri Photoshop, aza hano agakanda kuri new. Uyu munsi ntabwo tuza gukanda kuri new, ahubwo turaza gukanda kuri open. Uyu munsi turaza gukanda kuri open kuko dushaka gufungura ifoto dufite, ntabwo ari proje dushaka gufungura. Uraza hano rero ugakanda kuri open, ubundi Photoshop ihita ikuzanira nk'agatabulo kameze gutya, ikakubaza ati se ni iyihe foto ushaka gufungura muri Photoshop. Reka duhitemo wenda iyi ngiyi y'imisambi, uhita uyikandaho gutya. Iyo ushatse ukandaho inshuro ebyiri igahita ifunguka, cyangwa se ukayikandaho rimwe hano ugahita ukanda hano kuri open, ugategerezaho gatoya igahita ifunguka muri Photoshop gutya. Ifunguka gutya, urabona ko yaje handi twakoraga file ikaza ari umweru, ariko ahangaha yaje iri ifoto, kubera ari ifoto tugiye gukoraho. Cya gihe twafunguraga file cyangwa se proje y'ifoto tuza gushaka gushyiramo bitewe n'imibare dufite, ahangaha ariko dufite ifoto yayifitiye imibare ubwayo. Bityo rero ntabwo bidusaba kujya kuri new, ahubwo tuza kuri file hejuru hano, tuza hano kuri file hejuru tugakandaho, tukaza hano kuri open. Open niho gufungura ifoto. Rero gufungura ifoto ntago ari ugufungura ifoto imwe gusa, ushobora no gufungura amafoto menshi. Reka dufungure indi foto. Turanyura muri ya nzira twize yo kuza hano kuri file, tugakanda open. Iyo kanze kuri open haza aka gatablo tubona, bakaguhiti ukavuga bakakubaza ifoto ushaka gushyiramo ni iyihe. Reka duhitemo wenda iyi ngiyi y'ururabo gutya. Urareba ko yaje hano hejuru, uru ni ururabo hano. Iyo urebye hano ugasoma hano handitse ngo ururabo, hano hakanditse imisambi, bivuze ngo rero ni amafoto abiri afungutse muri Photoshop icyarimwe. Ushobora no gufungura andi akaba amafoto 10, 20, birashoboka bitewe n'akazi ushaka gukora. Bityo rero icyo umuntu yamenya ni uko Photoshop ifungura, ifite ububasha bwo gufungura amafoto menshi muri Photoshop bitewe n'icyo ushaka kuyakoresha ndetse na gahunda ushaka kuyakoresha. Amafoto rero afunguka gutya, urabona ko ari hano hejuru, ariko hari ubundi buryo umuntu ashobora kuyakoresha akaza arimo hagati. Reka mbikore murahita mubibona neza. Iyo uje hano hejuru kuri iyi foto ugakandaho
na buto kuri suri y'ibumoso ugakanda ukagumishaho ubundi ugahita ukurura usa nk'ujyana hasi. Iyo ukuriye usa nk'ujyana hasi ihita isa nk'iva hahandi hejuru ahubwo ikazamo hagati ku buryo ishobora kuyizengurutsa gutya. Impamvu ushobora kuyikora gutya ni uko ushobora kugira gute, ni uko ushobora kuba ufite gahunda yo gukora amafoto menshi noneho ukajya uyareberaho bitewe n'uko wenda yaba se cyangwa se hari ibintu ushaka kwandika biri ku ifoto ushaka gushyira ku yindi foto. N'iyi ngiyi ushobora kuyimanura, iyi ngiyi y'ururabo, ururabo ruri hano, reka nawe tuyimanura nk'uku nguku, ukayifata ugahita uyishyiramo hano hagati. Urareba ni amafoto abiri atandukanye, urabona ni amafoto abiri atandukanye, urareba ko ari kugenda umuntu ashobora kuyashyiraho ashaka. Ushobora gukora ino foto warangiza ukaza ugakora n'ino foto biri bimeze gutya, ariko uko bigomba kuba bimeze akenshi ni ukuyasubiza ahandi hejuru. Reka iyo ushaka rero kuyasubiza ahandi hejuru uza hano hejuru, hano hejuru hasa nk'ahijimyeho ugakanda kuri suri nanone ukagumishaho ukazamura. Iyo ubonye hano ku ruhande hasa nk'ahabaye ubururu uhita urekura, iyo urekuye ihita yongera ikisubiza ahandi hejuru. Urareba uru rurabo ntabwo dushobora kuruzengurutsa kwa kundi nk'uko iyi ngiyi iri kuzenguruka. Niyi ngiyi reka tuyisubize hejuru kwa gutyo, uraza ugasa nk'ushyize hano hejuru. Iyo ubonye bisa nk'aha ari ubururu bibizengurutse, urareba kano gakadere cyangwa se hano hasa ubururu hazengurutse ino foto, umenya ko ushobora guhita uyishyira hejuru ugahita igumaho. Rero urayizana gutya ugahita urekura kuri suri cyangwa se kuri mouse igahita iguma ahandi hejuru. Urabona ko yasubiye muri bwa buryo twatangiyemo. Urabona ni amafoto abiri. Iyo noneho ushatse gushyira no mafoto hagati yose nk'uko twabikoze utarinze uza ukurura gutya cyangwa se ukazuga ino runo rurabo ukaza ukarukurura gutya, ushobora kuza hano kuri window, hano kuri shortcut ya window, kuri menu ya window ukaza hano kuri arrange, noneho ugahita uza hano handitse ngo float in all windows. Iyo ukanzeho ya mafoto yose ahita azamo hano hagati, rero ko yose yajemo hano hagati. Impamvu turi kuvuga ibi ni ukubera iki? Hari igihe uba uri gukoresha Photoshop, nk'ubu wenda tuvuge umuntu w'umutangizi aje gukoresha Photoshop, ifoto ye yari ije hano hejuru, noneho akibeshya wenda agahita akandaho igasa nk'ivamo ikaza nka gutya, ahita avuga ati birarangiye ndayishe nta kundi nakongera gukora. Uko akazi ke kagahita gahagarara kubera iki? Kubera atazi uburyo ino Photoshop iteyemo. Bityo rero impamvu turi kwiga ibi bice bigiye bigize Photoshop n'ukuntu umuntu ifoto agomba kuyishyiramo cyangwa se akayishyira hasi akayishyira hejuru, ni ukugira ngo nuzahura nabyo mu minsi iri imbere watangiye gukoresha ino Photoshop uzamenye uburyo ubyitwaramo, ubone ko ari ibintu bisanzwe nk'umuntu ubizi, nk'umuntu wabyize kandi ubisobanukiwe. Bityo twabonye uburyo bubiri umuntu ashobora gushyira n'amafoto hano hagati bitewe n'uko ashaka wenda gukora amafoto abiri icyarimwe. Impamvu rero ushobora gukora amafoto icyarimwe wenda ushobora gukora wenda nk'amakarita y'ishuri, amakarita y'ishuri y'abana wenda ya primaire cyangwa se secondaire, dore ko nayo bayakorera muri Photoshop, bayakorera design muri Photoshop. Hano hakaba hari wenda ifoto y'umwana umwe, n'ahangaha hariho ifoto y'undi mwana. Noneho amagambo ari hano, amagambo wenda ari hano kuri ino foto ntushaka kongera kuyandukura, ahubwo ukajya uyareberaho wandika, aho kugira ngo ujye uza hano ufungure ino foto wongere uyifunge, uze hano wongere ufungure, wongere ufunge, uze hano wongere ufungure. Bityo iyo ari abiri arimeze gutya urebera hano wandika n'ahangaha. Ni ibintu rero bikorohera gukora amafoto abiri icyarimwe bitewe n'uko ibyo ushaka gukora bijyanye n'ayo mafoto icyarimwe.
bityo rero nk'uko twabyize gusubiza ano mafoto hano hejuru nk'uko bisanzwe, uraza ukazamura hano byaba ubururu ugahita uyirekura. N'iyi ngiyi ukaza ukayifata urora kuri kuzenguruka, ukaza ukayishyira hano hejuru byaba ubururu ukongera ugahita uyirekura igahita ijyamo. Ikindi wenda twarebera hamwe ni uko aya mafoto uko ari abiri umuntu ashobora kuyahindurira imyanya yayo. Nk'iyi ngiyi nshobora guhita nyizana hano, imisambi ikaza hano, ururabo rukaza hano, cyangwa se ururabo nkongera nkarugarura hano. Urareba ko ururabo ruje hano, umusambi wisuza ibumoso, ururabyo ruje iburyo. Iyi nayo ni uburyo umuntu ashobora guhinduranya amafoto bitewe n'uko wenda ashaka kugira ngo abanze imwe indi aze kuyisoza nyuma. Hari ubundi buryo rero ushobora gukora amafoto akaza ari abiri asa nk'arebana ariko ari muri files zitandukanye. Iyo ushaka gukora ibyo ngibyo, reka nze mbikore murahita mubona impamvu yabyo. Uza hano kuri window, ushaka kugira ngo amafoto nyine aze ari mu bice bitandukanye bibiri. Uza hano kuri window ugahita uza kuri arrange, kuri arrange hano hejuru, noneho ugahita uza kuri ugahita ukanda kuri kano ka mbere kabanza kuri ngo tile all vertically, ugahita ukanda gutya. Rero ano mafoto ntago ari yaje kwa kundi mo hagati, ahubwo yaje ari nko kwa kundi yari arimo hejuru ariko ari mu byiciro bitandukanye bibiri. Rero iyi ngiyi iri mu cyiciro cyayo. Rero iyo ugize gushyira nagenda naha ngaha bakandaho ikaza gutya ikagenda. Ushobora rero kweditinga iyi ngiyi y'ururabo hano, noneho ushobora no kuza ukeditinga n'iyi ngiyi wenda bitewe n'akazi ufite. Rero bitandukanye na bya bindi kuko ya yindi iyo yagendaga, ariko iyi ngiyi urera ko iri hejuru, n'ururabo ruri hejuru bisanzwe. Bityo rero kubisubiza ku murongo wabyo nk'uko bisanzwe, urayifata ufata hano hejuru ugahita uyizana byaba ubururu ukayirekura kwa kundi bigahita bisubira mu buryo busanzwe. Ndumva ibijyanye n'ukuntu amafoto bayashyira hamwe cyangwa se iyo ushaka kweditinga amafoto menshi ubigenza muri Photoshop, ukuntu ugenda uyashyira ku murongo kugira ngo bitaza kukujijisha. Reka turebere hamwe uburyo ifoto ushobora kuyibyazamo amafoto abiri asa. Wenda urugero ndashaka gufata ifoto imwe y'umuntu ariko nkayibyazamo amafoto menshi kugira ngo ngende nsa nk'uyahindura akantu gatoya. Uza hano ukanda hano hejuru, ukanda hano hejuru kuri ya foto cyangwa se kuri iyi ngiyi, wenda reka duhindure iyi ngiyi, ugahita uza hano kuri window ukaza hano kuri arrange hejuru, noneho ugahita ukanda kuri ngo new window for imisambi. Bivuze ngo ni window nshyashya cyangwa se ni nk'idirishya rishyashya, reka tuvuge mu Kinyarwanda gutyo, cyangwa se ni indi foto nshyashya dushaka gufungura ariko isa nk'iyi ngiyi. Bivuze ngo turahita tugira amafoto abiri. Mbere y'uko tuyifungura reka turebere hamwe, murera ko hano hari ururabo ifoto imwe n'ahakaba imisambi ifoto imwe, ariko turagira ngo imisambi ize iri muri file yindi isa nk'iyi ngiyi. Ubwo turahita tugira iki? Turahita tugira file eshatu hano hejuru. Turaza hano rero tugakanda kuri window, ukaza hano kuri arrange, noneho ugahita uza hehe? Hano hasi kuri new window for imisambi, ugakandaho gutya. Iyo ukanzeho urabona ko hano haje umusambi, imisambi, hano hakaza ururabo, hakaza none imisambi. Murareba ko rero ushobora kugira gute ifoto, ushobora kuyikubamo amafoto menshi. Wenda tuvuge umuntu afite amafoto asa ariko ashaka kuyahinduraho ibintu bigiye bitandukanye, ushobora kubikora gutya. Ifoto imwe ukayikubamo amafoto abiri cyangwa se atatu cyangwa se ane cyangwa se atanu bitewe n'uko ushaka gukora cyangwa se bitewe na gahunda ufite y'amafoto agiye atandukanye. Noneho reka twige uburyo umuntu asevinga ifoto, ukuntu umuntu
ifoto ayibika muri computer ye mu gihe wenda ashaka kuzakomerezaho ejo kuyongera kuyeditinga mu gihe uyu munsi wenda atayirangije cyangwa se yayirangije agira ngo ayijyane kuyiprintingisha isohoke ize nk'ifoto isanzwe ayimanike mu nzu cyangwa se ayikoreshe ibindi bintu cyangwa se abe ayibitse kugira ngo ejo nimba atayirangije ayikomerezeho mu gihe izarangira azayisohore cyangwa se ayishyire no kuri za social media zize cyangwa se ayikoreshe n'akandi kazi ashaka gukora. Iyo rero ushaka gusevinga ifoto uza hano kuri file noneho ukaza kuri save as, hano kuri save as reka ngiye gutyo kugira ngo tubibone neza, uza hano kuri file ukaza hano kuri save as cyangwa se iyo ushaka kwandika shortcut wandika shift control na s ariko reka dukande hano kuri save as. Iyo ukanze hano kuri save as hahita haza akantu kameze nk'akazu cyangwa se agatablo kakubaza ni hehe ushaka gusevinga iyi foto cyangwa se ushaka kuyibika, ugahitamo rero aho ushaka kuyibika. Tugahitamo iyi folder yitwa Photoshop Pics cyangwa se Photoshop Pic, nabyanditse nyine mbihinnye kugira ngo bitaba birebire. Rureba iyi foto turayifite yitwa imisambi, reka twandike imisambi wenda dushyireho rimwe na imisambi kabiri, imisambi kabiri. Noneho iyo turebye hano hari ahantu hose ngo save as type, hano baba bakubaza ngo urashaka gusevinga ino foto mu buhe buryo cyangwa se mu yihe type ushaka gusevingamo ino foto cyangwa se ushaka kuyibikamo. Hari igihe ushobora kuyibikamo nk'ifoto yarangiye cyangwa se ukayibika imeze iri mu bwoko bwa Photoshop ku buryo uzayifungura none muri Photoshop utirinzwe utiriwe ujya kuyifungura nk'ifoto bisanzwe. Turaza kubirebera hamwe. Reka tubanze dusevinge nk'ifoto isanzwe. Ushaka gusevinga nk'ifoto isanzwe uza hano handitse ngo JPEG J, uza hano handitse ngo JPEG ugakandaho. Iyo ushaka gusevinga cyangwa se kubika ifoto nk'ifoto isanzwe ushaka kujya kuyiprintingisha cyangwa se kuyisohora ize nk'ifoto isanzwe uza hano handitse ngo JPEG ugakandaho noneho ukandika izina. Twahinduye izina twanditse imisambi kabiri ugahita usevinga. Iyo usevinze hahita haza akandi gatablo noneho kaza ngo JPEG options. JPG options bivuze ngo ese iyi foto urashaka kuyisevinga imeze gute, ifite ubwiza bwinshi cyangwa se iringaniye cyangwa se ifite ubwiza bukeya. Nk'iyo turebye hano quality ni nk'iki mu Kinyarwanda bavuga ubwiza cyangwa se ubuziranenge bwuzuye. Iyo urebye hano handitse ngo maximum ubwiza bwo hejuru cyane, hano handitse high ubwiza buciriritse, hano uburinganiye cyangwa se ubwiza bwo hasi nyine ikaza idasa neza mbese atari nziza. Iyo ukanze hano kuri low urareba ko hano reka ngire gutya, hano handitse ngo kilobayiti 135 n'ibice birindwi, ifoto niko iza ingana. Noneho reka dushyire kuri medium turebe uko biza bingana, urabona ko bihise biba 180. Iyo dukanze kuri high bihita biba 259 kilobayiti. Iyo dukanze kuri maximum iza ifite kalite yo hejuru cyane isa neza. Inama rero nabagira ni uko mu gihe ushaka gupritingisha ifoto ushaka kuyijyana nko kuyisohora kuri print ni ngombwa ko ushyira kuri he kuri maximum kugira ngo ize isa neza ize ifite kalite, kuko ikintu gifite kalite nicyo gisa neza kandi umuntu yishimira mu maso ye. Bityo reka dukande OK dusevinge kugira ngo ize ifite kalite nziza cyane. Uhita uza hano ugakanda hano kuri OK igahita yisevinga. Reka turebe koko iyo twasevinze cyangwa se iyo twabise yaje koko. Tukande hano kuri open muri ya folder twashyizemo yitwa pshop pic
iyo uje hano ubona twari dufite umusambi, ifoto y'imisambi imwe, ariko urabona ko dufite ebyiri. Kubera iki? Kubera twahinduye izina tugashyiraho imisambi kabiri. Aha ngaha ni ugusevinga ifoto. Reka turebe uburyo wasevingamo, ugasevinga mu buryo bwa Photoshop. Impamvu rero tuvuga ngo gusevinga mu buryo bwa Photoshop, ni uburyo iyo umuntu ari gukora nk'ifoto wenda akananirwa cyangwa se akagira gahunda zindi zatumye iyi foto atayigeza ku musozo ngo ayirangize, ahita asevinga akayicicirizamo hagati, noneho ejo yazagaruka agahita akomereza hahandi yari ageze atarinze atangira kuri zero gukora ifoto ye. Bityo rero iyo ushaka kuyisevinga gutyo, wenda reka duhindureho ikintu gitoya kugira ngo itandukane n'izindi, twandikeho wenda twandikemo imisambi gutyo, twandikeho imisambi hano hejuru wenda. Iyo ushaka gusevinga rero gutya, iyo ushaka kubika ifoto imeze gutya, wenda tuvuge ko ifoto sinayirangije kuko nashakaga kwandika wenda n'ahangaha, nkashyiraho inzu hano, nkashyiraho indege hejuru, nkashyiraho ibiki, kuko byose birashoboka. Uza hano kuri file, hano handitse file, ugahita ukanda save as. Uburyo twari twabonye mbere, twari twabonye ko umuntu akanda kuki kuri JPEG hano, ariko iyi nshuro turaza dukande kuri hano handitse ngo Photoshop. Hano handitse ngo Photoshop niho tuza tukandika. Aha handitse Photoshop niho tuza tugakanda kugira ngo iyo file dusevinze cyangwa se iyi foto dusevinze ize iri mu buryo bwa Photoshop, ku buryo n'ejo nituyifungura tuzahita dukomereza hahandi twari twageze. Noneho reka tuyihindure izina wenda twandike imisambi gatatu. Noneho tuyisevinge hehe? Muri ya file yacu nyine dusevinge gutya. Ninza kureba muri ya file yanjye iyi ngiyi, tukayifungura urareba ko imeze gute, urareba ko twa ya yindi twa ubwa mbere twari dufite iyi ngiyi umusambi, iyi foto ubwa kabiri dusevingingi, noneho imisambi gatatu ije imeze gutya. Urabona ko ni file ya Photoshop, kuko hano handitse ngo PSD, bisobanuye ngo Photoshop document. Bivuze ngo rero iyi ngiyi ifunguka muri Photoshop gusa, nta handi hantu yafunguka. Bityo rero mu gihe ushaka gusevinga ifoto kugira ngo cyangwa se kubika ifoto kugira ngo ejo n'ejo bundi cyangwa se nyuma uze kongera gukomereza aho wari ugeze, ni ngombwa ko ugomba kuyisevinga ikaza imeze gutya, wasevinze muri file ya Photoshop document imeze gutya. Reka rero dusubire muri Photoshop, duse iyi ngiyi tuyifunge. Nituza hano kuri open, reka dufungure ya file ya Photoshop turebe ukuntu ifunguka. Tuza hano muri open, noneho ugahita iyi ngiyi imisambi ukayikandaho inshuro ebyiri cyangwa se ukayikandaho rimwe ukaza hano open. Ni uburyo bubiri buhari umuntu ashobora kuyifunguramo. Ushobora kuyikanda inshuro ebyiri igahita iza muri Photoshop, cyangwa se ukayikandaho inshuro imwe ukaza hano handitse ngo open hano hasi, ugahita uhakanda ya foto yacu igahita iza. Murareba ko bya bindi twahinduyeho byose bigihari, ubu nshatse nahita nkomerezaho nkandikaho n'ibindi, nkashyiraho inzu, nkashyiraho indege, nkashyiraho n'ibindi bigiye bitandukanye. Bivuze ngo rero kuyisevinga muri ubu buryo ni uburyo bwo kugira ngo ikorohereze ntuze kongera gutangira kuri zero kugira ngo ukore ifoto, ahubwo ukomereze aho wari ugeze. Noneho reka Photoshop tuyifunge yose, ubundi dufungure ya file yacu. Tuvuge ko wenda uyu munsi twananiwe tugiye gufunga Photoshop yose, tugafunga na computer, ariko tukagira ngo ejo tuzakomerezeho. Reka rero noneho nyifunge ino foto, mfunge na Photoshop yose. Noneho reka mfungure iyi file ya Photoshop
turebe ko ihita izahandi tugakomerezaho. Iyo ushaka gukomerezaho aho wari ugeze uraza ugahita uyikandaho inshuro ebyiri, noneho ugategereza ko ifunguka. Hagati aho rero nabibutsaga ko tuzakomeza kubagezaho amasomo kugeza umuntu amenye uburyo yakora ifoto nziza. Bityo rero ntimwibagirwe gukora subscribe, kulikinga video yacu ndetse no kubaza ibibazo mwaba mufite muri komenti, cyangwa se mudutera imbaraga muri komenti n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndetse iyi video muyisangize n'abavandimwe mubona ko yabagirira akamaro, kuko ntago uzi ikintu kizakugirira akamaro mu buzima, wasanga wenda mu minsi iri imbere cyangwa se mu myaka iri imbere ariko kazi uzaba ukora ka Photoshop, dore ko muri iyi minsi gatunze abantu benshi benshi cyane. Murare ko rero ifoto yacu yafungutse kwa kundi twabyifuzaga. Isomo ryacu rero rikaba rigeze ku musozo, ngira ngo twize uburyo umuntu ashobora kugenzura amafoto ye muri Photoshop, yaba imwe, yaba abiri, yaba atatu, bitewe na gahunda afite yo kuyakoreraho, cyangwa se uburyo umuntu asevinga ifoto ku buryo ejo ashobora kuyikomerezaho ari ifoto, akayibika mu buryo bwa Photoshop ku buryo ejo azayikomerezaho, cyangwa se waba warangije kuyikora neza wayishoje, uburyo umuntu asevinga muri JPEG kugira ngo wenda ube wayisohora, ube wajya kuyipuritingisha ikavamo ifoto nziza yo kumanika muri salo, cyangwa se nka karindari, cyangwa se nk'igipapuro cyamamaza botiki yawe, cyangwa se icyapa. Ibyo byose birashoboka muri Photoshop, ngira ngo byose twabirebeye hamwe. Nagira ngo rero mbigishe uburyo umuntu yashyiramo ifoto muri Photoshop atarinze agira gute ajya gufungura muri file muri open nka kwa kundi uraza ukayifunga. Iyo uyifunguye iza gutya, ushobora gufata ino foto ugahita ugira gute, iyo haje akantu kanditseho ngo copy uhita uyirekuriramo gutya, uhita uyirekuriramo muri Photoshop, ureba ko yaje, ureba ko yajemo, ugahita ukanda hano. Nanone Photoshop igahita iba nini, ugahita ukanda hano igahita iba nini, ikuzura kuri ekara yose, urabona ko yuzuye kuri screen yose. Iyo rero ushaka ko iba ntoya uraza hano ugakanda kuri kano kantu kanditse ngo restore, ukagakandaho igasa nkaho iba ntoya ku buryo ushobora gushyiramo indi foto. Dushyiremo n'iyi foto wenda y'inyoni, uraza hano ugakanda hano hejuru haza akantu kanditseho ngo copy, ugahita urekura, urebe ko inyoni yajemo nk'uko tubyifuza. Bityo rero hari uburyo bwinshi umuntu ashobora gukoresha ashyira ifoto muri Photoshop, n'uburyo ashobora kuyisevingamo. Bityo aya masomo azagenda akomeza, umuntu ushaka kuyiga ntacike intege. Tubari hafi, namwe mutube hafi kugira ngo dukomeze tugendane mu kungurana ubumenyi ku bintu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse na mudasobwa, by'umwihariko muri iri somo turimo rya Photoshop, dore ko nirirangira tuzagenda tubagezaho n'andi menshi Imana nikomeza kudufasha. Rero naho ubutaha nimwibagirwe gukora subscribe nk'uko ari isezerano twasezeranye namwe ndetse na like, ndetse n'iyi video muyisangize abavandimwe mubona ko yagirira akamaro. Ubwo naho ubutaha ku isomo rya gatatu turebera hamwe andi masomo ya Photoshop, dore ko dutangiye kugera mu buryo bwo gukora ifoto nyirizina muri Photoshop. Naho ubutaha rero mugire amahoro y'Imana, Imana ibarinde. Ciao.